mureke twige ku byo abandi bashoboye gukora n'ibyo barimo gukora ubu ngubu kugira ngo turebe icyo twabigiraho kugira ngo mu myaka 30, 50, imyaka ndetse 100 izaza abazadusimbura indi generasiyo izabone ko nibura hari icyo twakoze. Iyo utembereye cyangwa ukareba amafoto i Burayi, ukareba uburyo bubatse ibiraro, uburyo bubatse imihanda, biriya ntabwo ari ibintu byapfuye guhanuka mu ijoro. Buriya hari uburyo abantu bagiye babikora buhoro mu gihe twebwe twari dusinziriye turi mu bindi cyangwa iraha uko wanabyita. Ariko reka dukanguke rero turebe ibyo twakora. Mwongeye kwirirwa nshuti z'umuryango itamutamu aho muherereye hose, nizere yuko mumeze neza. Chapitre yanjye y'uyu munsi ni ukugira ngo twigire ku bandi bantu, cyane ku bihita ku mbuga abyo bita media, turebe ibyo bihita mu urugero nk'iki cyumweru ibyahisemo cyane, naho uzumva ngo mu bwami bw'Ubwongereza ngo umwami n'umuhungu we ngo batanze imisoro irenga miliyoni izi n'izi z'amafaranga yaho, kandi ubwo n'uburenganzira bwabo kuba baratanze imisoro kubera ko nta tegeko ribategeka gutanga imisoro muri kiriya gihugu, kubera yuko nta kazi bakora, ni ukuvuga ngo baba ari nk'ikimenyetso cy'igihugu. Ibyo ni ibintu byiza cyane usanga baba bagaragaza batanze, ni ibintu byabavuyeho bijya ku bandi. Abo n'umwe, reka tubite ku cyo ni icyiciro kimwe. Hari n'ikindi kiganiro numvishije, uyu musaza yakoreye izi banki nini cyane ziri private cyangwa z'abantu bikora ku giti cyabo nka JP Morgan n'izindi banki muzi zikomeye cyane zitari za World Bank, oya n'izindi banki ziba zikorana na zira World Bank, ziba zikorana n'ibihugu. None usanga uyu musaza yakoreye mu gihe yakoreye izo banki mu gihe cy'imyaka irenga hafi 70 nk'uko abivuga, ariko kandi akavuga ko amafaranga ye 85% y'amafaranga akorera ubu afite yinjiza nk'inyungu yose ajya mu miryango ifasha, nubwo atayivuze mu izina. Urumva ko aho ngaho ni ugutanga, n'ibintu birimo kubasohokamo, mu gihe twebwe iwacu muri Afurika usanga urimo gutumizwa mu nama ya leta ngo ngwino usobanure impamvu aya mafaranga atakoreshejwe mu buryo bwabo. Ibaze ari nka data cyangwa ari papa wawe cyangwa ari mukuru wawe ujya guhamagazwa muri leta ngo najye gusobanura uburyo yakoresheje nabi amafaranga ya rubanda. Yari amafaranga n'imisoro wowe nanjye n'uriya wese atanga, ugasanga na amafaranga abantu baruhiye batanga, abantu bakoze uko bashoboye kugira ngo batange barebe uburyo bakontribua mu gihugu cyabo kugira ngo igihugu kigire icyo gikora, kigire imihanda myiza, kigire muri make gifata agasura. Ariko hari abantu hariya barimo gutagaguza ngo kubera ko nkuzi ko kuri inshuti yanjye ntabwo uzahemuka. Ariko burya iyo bigeze mu buyobozi cyangwa mu gufata ibyemezo by'abandi bantu ntabwo ukoresha amarangamutima. Ugasanga twebwe iwacu dufite guhora tuganira mfite cyangwa nakoresheje iby'abandi nabi. Twebwe turi muri twebwe tubaza tukireba twebwe ubwacu ku giti cyacu. Mu gihe twabikoze mu gihe kinini cyane ntitugera mu gihe rwo kuvuga ngo dutekereze abandi, dukorere abandi, kubera ko biri nibyo bizakora amateka. Niyo mpamvu ubona ibihugu byo muri Afurika byinshi bidatera imbere, si uko bidakora, gukora birakora, ahubwo usanga buri muntu wese abanza kwikora we ku giti cye, ahubwo abandi ntabatekerezeho. Mu gihe n'uwagerageje gukorera ku bandi, gufasha abandi gukora kugira ngo n'abandi bose bunguke, ntabura abantu bamuca intege. Usanga bamwita ko ari igicucu, nta bwenge agira, urashaka kwiyerekana ibiki n'ibiki. Ariko tukibagiza ko burya umuntu ushaka kwiyerekana wa mbere n'uri uvuga ngo mfite. Uriya muntu uvuga ko atunze, buriya niwe uba wiyerekana, kandi buriya tuvuge ko ibyinshi aba afite
burya haba harimo n'ibyawe, kubera ko uzumva bazakubwira ko burya amafaranga menshi afitwe bari abakire baba bafite burya aba yavuye ku bandi bantu, none koko baba bazi kuyabika, kuko baba bafite ubundi bumenyi bwo kuba bazi tubite ko ari bagashuhe bo badashaka gusohora, none amafaranga akabakunda, noneho akagwira akaba menshi. None mu kugwira kw'amafaranga hari icyiciro ugomba kugera, no ayo utanga payback uyasubize muri community. N'ahangaha ibura usanga iki kintu bakizi cyane muri gushyigikira community, gushyigikira ahantu utuye, ni ibintu bazi cyane bakunda cyane, kubera ko usanga banabyitaho cyane, bahorana amanama ya community bagomba gukora iki n'ibi. Usanga hari nk'umuntu uba waritangiye gutoragura imyanda agace kose, ukabona yambaye ka kajaketi k'umuhondo arimo aragenda mu byatsi agenda akuramo ibyo abantu bajya batayemo amaplastike, uduki, muri make byangiza environment. Ibyo rero usanga ari ibintu abantu bitangira ku giti cyabo, ugasanga uriya muntu ntabwo ahembwa, uriya muntu abenshi usanga ari abantu bakuze bari muri retirement, n'ubu bashaka utuntu bakora kugira ngo barebe uburyo bakomeza gutanga muri community. Biriya ni ishusho nziza baba batanga ku rubyiruko, kubera ko niba narakuze mbona data muri weekend abyuka cyangwa sogokuru abyuka akajya gutoragura imyanda mu byatsi, agahita ku muhanda wose, ugasanga umuhanda wose agapapuro wabona mu byatsi cyangwa ngaho hafi, papa ari ugenda ubikora, kandi abikorera ubusa. Byaze bikunze nanjye numva ko biri arizo zaba arizo nshingano zanjye nzakora. Wowe urimo kunyumva kano kanya mujene, mbwira ikintu waba uzi kuri papa wawe akorera ubusa yitangira, wumva ko nawe muri ya myaka ye nawe ari byo bintu wumva wazakora, uri proud y'ibyo papa wawe akora. Ni ibiki? Byandike ahantu, niba ubibona rwose felicitation, kandi ntuzatinye kumbwira data kira kintu ngewe ndagikunda, koko nanjye nabonye aricyo kintu nzakora kugira ngo nishyure community, nishyure aho ntuye. Erega buriya tuba dufite ideni ry'aho dutuye, tuba dufite ideni ry'aho dutuye, ubyemere ntubyemere. Hari akantu tuzaganiraho mu butaha mu indi video nshaka kuzakora, uburyo abanyamahanga inahangaha usanga umuntu ariko avukire kahangaha aba mu kindi gihugu, ariko ugasanga hari contribution atanga mu kurema kino gihugu cyangaha, ari zimwe mu nshingano ze atanga, zabikora mu kiganiro kirambuye. Reka nsubire inyuma rero kuri bari abantu batanga imisoro kandi bitari ngombwa, bari abantu usanga amafaranga yabo 45% ari amafaranga atanga mu gufasha abandi bantu, mu gihe twebwe usanga turi twivuga ko tumaze kuzuza miliyari, tumaze gukora bino, indoto zacu ari ugukora kiriya, ugasanga ntiturivugaho gusa. Akenshi niyo mpamvu usanga ari generation nkeya, nk'uko mpora mbikangurira abantu, usanga ari generation 3-4 gusa zikize, iya 6 ikajya gusaba akazi. Ntago ari ibintu byiza, tugomba gukomeza tukabireba tukumva ko ariko Imana biremye. Oya, tugomba guhindura system. Niba umuntu afasha amashyirahamwe, niba umuntu atanga imisoro atanabisabwe, nukuvuga ngo hari amafaranga arimo kujya, azajya no gukontorora arebe ko yari amafaranga agera ku bantu koko yifuza ko amafaranga bageraho. Biriya nako nta kandi kazi uburemye. Burya amacharity yahangaha, amashyirahamwe afasha indi miryango, afasha abakene, afasha wenda abasirikare bavuye mu gisirikare wenda bakomerekeyemo, abantu hari amashyirahamwe, abantu barwaye za kanseri, abantu barwaye imitima, abantu nuko ngo ari amacharity menshi cyane. Buriya amafaranga bafasha nk'imfashanyo ntugire ngo barayakira gusa ngo bakarya. Oya, abari abantu batanga amafaranga yabo baba bafite na komite igomba kujya gukontorora aho amafaranga yabo arengera. Yes, icyo kintu tucyumve neza. Ntabwo bategereza ko uriya muntu ko ngo ari inyangamugayo ngo ibintu azabikora neza. Oya, bo baba bafite na komite bizeye y'abasaza b'inyangamugayo, bagenda bagakurikirana aho yari amafaranga uko yaragiye ku bantu bari bashaka ko abageraho. Ibi ni ibintu binarema akazi. Ni ukuvuga ngo umuntu nk'uyu mukire navugaga, umuntu utanga aya mafaranga n'abamukomokaho ntibazigera babura akazi bakora, ntibazigera. N'ubwo bwose ari abakire, ntabwo ari abantu bazahora bicara aho ngaho gusa bafite ibintu babuze ibyo bakora. Oya, bahora bari bize koko bafite izindi nshingano bakurikiraniye hafi, bituma baniga bamenya n'abantu, imitekerereze y'abantu, bituma burya no mu irindi banga ashaka kubabwira ahangaha ni iki, nuko burya
iyo utuma abantu babona icyo bakora, cyane cyane abantu bafite ubushobozi buri hasi, abo bita middle class, iwacu tubita abakene bafite akazi kabaranyica, akazi gasanzwe bahembwa makeya. Burya iyo bari bize, burya ubugabanya abajura, burya ubugabanya ibintu byinshi by'imyigaragambyo. Ni ukuvuga ngo uba ubarangaza mu bundi buryo, reka mbivuge muri ubu buryo. Yes, kubera ko burya iyo abaturage bashonje nibwo usanga hatangiye kuvamo ikibazo. Abanyamahanga ni benshi, abanyamahanga batwibiye akazi, burya bijya kugera kuri urwo rwego aho abaturage bakavukire batangira kubona ko abanyamahanga batangiye kuba ikibazo, nuko bo bakavukire baba batangiye noneho kubura bya bindi babonaga. Yes, batangiye kubura ka kazi gatoya kabatumaga bishyura imodoka yabo, batangira kwishyura inzu batuyemo. Inanga buri muntu wese yishyura inzu. Umuntu utishyura inzu ni abantu bakeya, ni ibirema cyangwa abantu bashaje. Naho undi muntu uwo ari we wese ugomba kwishyura inzu, ukora ko ugomba kujya gushaka akazi. Ntibagushyiraho pressure nk'uko nabiganiriye ku zindi video, bagushyiraho pressure byanze bikunze ukajya gushaka akazi. N'imfashanyo baguha bahora bakubaza uzashaka akazi ryari, wabonye akazi, kuki utabona akazi, wagerageje he? Ugasanga pressure bagushyiraho ku izina ry'Imana biratuma ujya gushaka akazi akariko kose kugira ngo uve kuri la pressure. Reka mbahemo wenda urugero, n'ubwo gusa nkaho ntandukiriyeho gato kuri cyo natangire nganira. Nuko amafaranga usanga bagufashamo, nuko n'amafaranga y'inyica ntikize. Dushobora no kubonamo itike, wibeshye ukaguramo itike yo kujya gusura inshuti rimwe kabiri kaba kabaye. No kuvuga ngo ushobora kumara igihe utishyuye umuriro, ushobora kumara igihe no kurya ari ikibazo. Bityo rero no kuba umuntu ahora kubaza ngo buri munsi nudashaka icyumweru gitaha nuza hano udafite akazi, ntabwo tuzongera kuguhemba tudufaranga twaguhaga. Ugasanga rero ibyo bintu n'abantu uhuriraho muhari, udashaka ko n'ubundi ko banamenya ko ubaho kuri benefit. Inahangaha gusabiriza ni ikintu abantu ubona abantu b'inta badakunda kujya ku murongo ngo basabirize. Ni ibintu kuri bo ubona bibatera igisebo. Bityo rero ugasanga kuba bumva ko ari igisebo, baba bari kuri pressure yo kuba bashaka akazi. N'ubwo bwose uzumva kugira ngo n'abanebwe oya, burya ntabwo ari abanebwe. Wowe iwanyu aho uturuka ushobora kujya kuba umuboyi, ukajya gukora akazi ko mu rugo ko gukubura. Oya, ntekereza ko tekora burya akenshi hari akazi udashobora gukora ko ari iwanyu, ariko iyo usohotse ukajya ahandi mu kindi gihugu cyangwa mu kandi karere uragakora neza cyane kandi nta kibazo. Kubera iki? Environment utuyemo, ahantu watuye, aho wavukiye, burya haragufunga hakagira ntihagire akazi ukora. Bityo rero nizere ko kuba iyo wibutse gutanga muri community, ugaha abantu ibyo wagezeho, ukaba nibura ugasubiza muri community ibyo ku byiza wagezeho, burya birafasha. Ni n'imigisha Imana ikomeza ikaguha byinshi bigeraho. Nizere yuko hari akantu twungutse kuri uyu munsi, kuri kino kiganiro cy'abantu bibwiriza bagafasha community, bibwiriza bagatanga imisoro bitari itegeko kuri bo. Nizere yuko hari icyo byatwunguyeho. Mukomeze mugire umunsi mwiza, naho ubutaha. Ciao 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 ciao.